Hello, meze mute? Nizere ko mumeze neza kandi n'abatameze neza mwihangane, Imana iborohereze ibibakomereye. Uyu munsi yongeye kubwira ibintu birindwi ukwiye kwirinda nyuma yo gutandukana n'umuntu mwakundanaga. Ndabizi neza ntabwo ari ibintu biba byoroshye, ntabwo ari ibihe bikoroheye namba, ariko byibuze gerageza ubyirinde. Ibi bintu byo kubwira ugerageze kabisa ubijye kure. Ndabizi neza mu gihe uzaba warakize nusanga ibintu utarabikoze, ibi ngiye kuvuga utarabikoze, uzikomanga mu gatuza uvuga uti ndakomeye, kuko buri muntu wese uri muri break up ibi bintu aba yumva yabikora, ariko byibuze gerageza wirinde kubikora, nibwo uzagaragara nk'umuntu ukomeye mu maso y'umuntu wakwanze, nawe ubwawe uzumva witeye ishema. Ikintu cya mbere rero, wikirirwa umwinginga ngo musubirane kabisa, ibyo bintu byirinde, kubera ko umuntu yakwanze yabitekerejeho, ni umuntu mukuru, iyo relationship yanyu yayivuyemo abishaka. Rero nawe ugerageza ube umuretse, bikwirirwa umwinginga ko rwose ugaragara nk'umusazi mu maso, ugaragara nk'umuntu utari seriye. Iyo ukomeza mujya mu maso umwinginga, cyangwa umwandikira ama message umwinginga, cyangwa umuhamagara umwinginga, gerageza kabisa ubyirinde. Ikintu cya kabiri rero, wikwemera ko muba inshuti zisanzwe, kubera ko nyine wemera ko wowe muba inshuti zisanzwe, mu mutima wawe uzahora umubona nka wa mukunzi wawe, kandi we ntabwo ariko akubona. Ibyo ngibyo bizajya bikubabaza, uhora umwexpectingaho ibintu nyine care agomba kuguha nk'umukunzi, kandi atakiri umukunzi wawe. Nunabona abasigaye atereta kuko muri inshuti, ibyo ngibyo bizaba bigusubiza inyuma. Nta bucuti rwose bw'abantu bakundanye ngiye mbona. Gerageza umujye kure, ibyo by'ubucuti mushobora no kuzaba inshuti kera, wenda waramuvinze on, usiga ufite n'undi muntu mukundana, ariko rwose ubu ngubu ugifite ibikomere, gerageza ubyirinde kuba inshuti nawe. Ikintu cya gatatu rero, ugerageza ntukagenda umuvuga mu bantu, umuvuga nabi, kuko abo bantu bari kubwira niwe bari kubonamo umuntu utari seriye. Uyu muntu bari bakuzi ko ukundana na runaka, uri kugenda umuvuga nabi. Gerageza kabisa ubyirinde. Niba hari n'inshuti mwari muhuriyeho, niba muba muri kumwe rwose wirinde kumuvugaho. Niba namuzana bamuvugaho, ntukajye wowe umuvuga nabi. Ugerageza ibyo bintu abantu nyine bakubonamo ibintu kutari seriye. Gerageza ibyo bintu byirinde. Nimba utarakira neza rwose byirinde kuko ujya mu rukundo, kubera ko iyo ugiye mu rukundo utarakira neza, umuntu mukundanye uramurushya, utangira kumwexpectingaho ibintu bya hatari, utangira kumushakaho ibintu birenze, ibintu atanashobora, nawe ubwawe utanashobora, kubera ko ushaka gukira vuba vuba. Ikindi kintu kandi, nimba uyu muntu muri mu rukundo, wa wundi mwatandukanye akagaruka akaza kugusaba imbabazi kuko utarakira neza, kuko utaramwikuramo, urahita ujya mu rukundo nawe, kandi hari undi wari wabyinjijemo. Gerageza rero ubyirinde, uretse kujya mu rukundo rwose. Ikindi kintu, irinde kwishora mu biyobyabwenge. Abantu benshi iyo batandukanye nabo bakundanaga nabo, usanga avuze ngo reka ngende nywe inzoga nyinshi, birashira ugasanga uhindutse undi muntu kandi utari we pe. Uzo nibyo aba ashaka ubundi, kuko ubona wasaze, kuko umuntu wataye umutwe. Rero wegerageza umwime ibyo bintu ashaka, ubundi muntu utandukanye n'uwo yatekerezaga ko ugiye kuba. Irinde kunywa inzoga, wirinde kujya mu bintu bidashinga bitabyina, gerageza kabisa. Ikindi kintu kindi, gerageza kuganira, ushaka umuntu wizeye. Nimba wumva ubabaye, kuko buriya umuntu ababaye akaganira biroroha. Gerageza rero ushaka umuntu muganire, muvuge kuri iki kibazo rwose, winegure, uvuge ibikubabaje byose, urire bishire rwose pe, bishire, aho kugira ngo ugende ujye wamwongeye kunywa inzoga. Iyo inzoga umuntu azinyweye, numva ngo n'ubundi ni akanya gatoya kuba wibagiwe ibibazo ufite, ariko noneho iyo inzoga zigushizemo, ibintu bibi bindi. Gerageza rero wirinde kujya kunywa iryo tabi ngo bakwanze, wirinde kujya kunywa iyo nzoga ngo bakwanze. Uri uw'agaciro, urakomeye, uri umuntu wahatari. Rero nimba uwo muntu yakwanze, ntabwo abantu bose bakwanze, ni igihe cye cyari kigeze kugira ngo akuvire mu buzima. Nawe komera,
wizere ko ari igeno ry'Imana. Hari igihe Imana yabonaga uwo muntu atari umuntu, atari we wawe, Imana ikaba yabonaga uwo muntu atakwiriye, atakudizavinga rwose. Gerageza nawe rwose ubyumve, ntabwo byoroshye, ndabizi, ariko byibuze gerageza nawe uvuga uti ndi umuntu w'agaciro rwose, uyu muntu nimba mbwiye ngo aranyanze, reka mureke nkomeze ubuzima bwanjye, nkore cyane ku buryo azabona ko yibeshye. Akandi kantu rero kazajya kagufasha mu gihe wakoze break up n'umuntu mwakundanaga, gerageza ibintu byose bimukwibutsa ubibike ahantu kure. Nimba ari amafoto mwifotoje, nimba ari amagift yagiye aguha, bika ahantu kure, kuko ibyo nutabibika kure, uko uzajya ubibona bizaza bigusubiza inyuma. Gerageza rero ibyo bintu bibike kure. Kandi ikindi, wirinde kumwandikira no kumuhamagara cyane. Ibyo bintu biramutesha umutwe, biba bimeze nko kumutesha umutwe, ntihazaza ahera gusuzugura. Irinde kumuhamagara, irinde kumwandikira, muha umwanya, mwihorere, wimwandikira, wimuhamagara rwose, mureke muvire mu buzima nk'uko yabigusabye. Ikindi, gerageza kwirinda kwihindura kugira ngo umwereke ko yahombye. Uyu muntu ntabwo akikwitayeho, ntabwo akikubona. Rero wigerageza kwihindura. Hari abantu batandukana n'abandi ugasanga asigaye yarigize undi muntu, ntacyambara nk'uko yambaraga kugira ngo amwereke ko yahombye. Asigaye yirirwana n'abandi basore cyangwa abakobwa bishobora kumwangiriza n'ubuzima, just kugira ngo amwereke ko yahombye. Oya, ibyo bintu rwose wishaka kumuprovinga wrong, kubera ko uwo muntu ni mukuru. Ibintu yakoze yabikoze yabitekerejeho kandi ntabwo akikwitayeho. Umuntu wakwanze ntabwo akubona, icyo wakora cyose ntabwo aba akibona. Rero wowe wigerageza gukora ibintu byose kugira ngo umwereke. Wapi kabisa, mwihorere, ugerageze umwihorere kabisa, umuveho. Ndabizi neza iyo umuntu ari muri break up aba yiyumvisha ko nta wundi muntu azabona, nta wundi muntu yabona umukunda, ariko ntabwo ari ibyo. Ni uwo muntu wenyine wakwanze, ntabwo ari abantu bose bakwanze. Rero wowe bitekereza ko utazabona umuntu ugukunda, uzabona umuntu ugukunda. Mujye munaganira kuri iyo relationship wahozemo, museke, mwumve ni nk'inkuru yahise, museke kabisa, mwumve biragusekeje. Rero bituma umuntu agusuzugura, bituma umuntu umwe agusuzugura, utangire ubone n'abandi nuko. Byirinde rwose, uzabona undi muntu. Wowe ihangane, witware neza, ukire. Numara gukira neza uzabona umuntu mukundane, agukunde by'ukuri nawe umukunde by'ukuri. Akandi kantu nako ugomba kwirinda, rekera aho ngaho kwishyira ku gitutu kugira ngo ukire vuba. Ibi bintu bya break up nta gihe bigira runaka ngo iki gihe ugomba kuba wakize. Biterwa nawe. Gerageza rwose, numara n'umwaka ukirwaye rwose, ni wowe uba wiyumva. Numara n'umwaka ukirwaye uzareka ubanza ukire. Wowe wikishyira ku gitutu ngo nanjye natinze gukira. Wowe ibi bintu nakubwiye nubyirinda, ibi bintu byose ukabyirinda neza cyane, uyu muntu azakuvamo. Nyizera neza rwose, uyu muntu azakuvamo. Wowe jya wirinda kwigunga, ushaka abantu muganire, mubiganireho, ubabwire ikikubabaje. Gusa ushaka abantu wizeye, muganire, umubwire ikikubabaje, umubwire uko wumva ibintu. Wirinde kuba wenyine igihe kinini. Ugerageze usanga abantu muganire rwose, ibi bintu bizashira. Ariko uwo muntu nibiba byiza umubloke kabisa, ko aba akuviriye mu buzima. Ikindi, wirinde kujya ku masocial media ye. Kuri WhatsApp ni wowe uriho, uri kureba stati ze, ni wowe uri kuri Instagram ureba ibyo yapostinze. Ahantu hose umucungacunga, ureba umuntu bari kumwe, ureba aho yasohokeye, ugira gute. Ibyo bintu rwose nimba birimo, umenye ko utazakira. Uzajya uhora uwo muntu akubereye mu buzima, kuko ni wowe uri kumwinjizamo kandi atakinaburimo. Gerageza ubyirinde, ntukajye umureba. Nushaka unamubloka ahantu hose, ugerageze ube umubloke mu gihe utarakira. Wenda wazamublokora nyuma, ariko ube umubloke rwose, bizagufasha gukira vuba.
nagerageze wirinde, ndabizi neza break up ntabwo ari ikintu cyoroshye, ariko wirinde kuri uyu muntu mwatandukanye agukontorora. Ibi bintu abantu barabikunda, iyo watandukanye n'umuntu ugasanga aragukontorora, arakuvugisha, ntabwo aba aguhamagara rwose kubera ko yifuza kumenya uko umeze. Aba ashaka kumenya ko ibyo yagukoze aho bikugeze bikubabaza, aba ashaka kumenya ibintu bibi bitari byiza namba ku buzima bwawe, nibyo aba ashaka kumenya. Rero nawe gerageza umwime amakuru icyiza, kuko umuntu ukunda, umuntu wakundaga iyo agiye nk'urugero aguhamagaye ntabwo biba byoroshye rwose ko wamwihorera kumwitaba, ariko wowe icyiza kizaguha amahoro, gerageza umubloke. Ntabwo byoroshye ndabizi, buri wese aba ashaka kumenya ngo nyuma yo gutandukana nanjye ari kumwe nande, ese ninde umutwaye. Ndagira ngo umenyeshe ko ibyo bintu rwose nta kintu bizagufasha, uretse kukubabaza no kugutesha igihe, nta kintu bizagufasha rwose. Wowe gerageza ubyirinde, ntabwo umubloke ahantu hose ntushake kumukurikirana, kuko nta cyiza rwose uwo muntu aba akikwifuriza. Rero wowe gerageza ubyirinde ibintu byose mubwiye, kandi ukomere. Ni igihe gito bizashira, bizagera aho bishire kabisa, ujye ubiganira n'inkuru. Ngaho nguko rero ndabashimiye kuba mwankurikiye, turi kumwe no mu bindi biganiro, ariko ndagusabye niba utarakora subscribe, ihangane ubikore, kandi uwayikoze wese ndamushimiye cyane.